kuko umunwa ni wungejeje ahangaha umunwa sugukugejeje he ungejeje reba reba ahangaha ubwo saba agati uno muntu wanjye navugisha uno muvuga ubu nguyu ngibi iteretse aha I say that I thanks His Excellency Paul Kagame and his wife Jeannette Kagame said that I still call out to them because this house which is there it is not everyone who having it but for me because of the power of God I am having it Genda savura tsinze icyo ngukundi urumuntu mugabo ugendo kwiza kandi rugendo ruhire Reka nizere ko mumeze neza cyane inshuti z'urugendo online TV mukomeze kugubwa neza cyane nitwa Samugakire ndi kumwe na Jerry muri rwa rugendo kimwe nuko tuba twagiye tutari twenyine kuko tuba turi kumwe na Gift Restaurant ni restaurant yo mu mujyi wa Kigali iherereye muri Kigali City Tower ku ruhande rurebana na station itagikora hejuru ya Tekino baragenda uragerayo baraguha serivisi nziza cyane kugira ngo tujyane mu rugendo ibintu bimeze neza cyane urugendo rw'uyu munsi rwagwerekeje he turi inyamasheke nkuko mu muziki twagiye inyamasheke turi muri gahunda zitandukanye nkuko mumaze iminsi mumibona ariko nanone ntago twabura gusura ntago nabura gusura umuhungu wanjye Fabrice cyangwa se Fabo G hano ndi mu rwakagaje murabizi ko ajya akunda kuvuga ati mu rwakagaje niho mu rugo nyuma yuko ahawe inzu muziko inzu yari yemerewe na madamu wa perezida wa Repubulika mu gihe yavugaga umuvugo wamenyekanye cyane uyu munsi rero nibwo twe tugiye twahagera kugira ngo tujye kuyita ntabwo namanutse imboko boko kuko ndi kumwe na Didos ndetse na Sana Joyce nkuko mubizi ko bakunda Fabrice cyane nabo bampaye impano ngomba kumuzanira agomba gusangira n'abavandimwe nkuko mubizi ko Didos na Sana ari inshuti z'abana kugira ngo bige ibindi ubundi bagire ubumenyi cyangwa se ku ishuri bigende neza cyane iyi ni inzira ijya kwa Fabrice ubure twerekeje turi kumwe na Didos ndetse na Sana hano muri iyi bag ndashaka noneho ko ndi buguherekeze ku ishuri ntacyo mbaye neza koko impeto bayita Jordan eh munyanja wabatirishije mu Yesu eh munyanja wabatirishije mu Yesu ahantu harya ngo niho bita ngo iki Fabri anga bayita mu rwakagaje hano hantu rero anje kugusura ndi kumwe hano hantu muri bag for ikintu kirimo shobora sanga arimo sanato Kosa ni iki kindi? Ngo jago. Iki kindi? Asanga arimo sana wenda ngure n'umwako. Na wabeme. Kwibagiye twatundi barya se. Didos. Kugira ngo bigende ute? Eh, nakunda bigenza kujya mu menyo bwenge. Na nibanga nari ndi nakaje kasa na juice. Okay, ndabona rero hano hantu noneho barakubakiye convention. Na myaka ijana kugira bitagende ute? Ubundi nago uko ngera ari provinga niko ni ibintu byiza byenda byose ni byiza cyane inyamasheke kwa Fabrice Fabri burambitse hasi izo ni ji zawe n'abavandimwe bawe kambe ndambitse hasi abavandimwe bawe ntago ariko ntago warugaherutse ariko gakoresha nako akagurisha 300 gasoka mu Rwanda kagora 200 umuyobozi yakwibwi ntiyakwibwiriye ko kagura kagara 200 none se bo izi ni ji zawe rero nizo ugomba kunywa nizo umuyobozi yampaye hari na didosi nazo zirimo hariya muri la bag batwaye byose ni bya ariko ugomba kubisangira n'abavandimwe kugira ngo nabo bazagira ute n'abazamenye ubwenge ibanga zarerinde nakazi kasha na juice mu gakombe tufite inini y'abakuru n'utwabana dutoya akabana ntikarengeje ngahe ibaze ereka abana ariko agari kumenya kare ni mango ni akanga kane mango nimba ubona aka kantu kagura 200 nuvuga ati nongere kagwa mwana wanjye agira icyo yavuta
Ariko nyine waba uri kwicuza iki? Ubanje umwe hari ko kugera tuganire. Hano turi kwa Fabrice Inyamashake. Murabibona ko ubwashizeho twamusangaga ni haruguru. Ariko hano noneho twagiye mu rugo kwa Fabrice. Twaje gutaha ikintu bita iki Fabrice. Nyine umushyitsi ni umwami asangaje gutaha inzu yanjye. Inzu yawe. Fabrice abantu bose kuri social media I Kigali bati Fabrice ku myaka 13 niwe mwana muto ubashije kugira inzu ye. Beragora nyine. Beragora. Tuzenguruka ariko turebe. Hano se hari ibiki n'ibiki? Iyi nzu nyine igizwe n'ibiki n'ibiki? Uko ni mira hari cyambere ya. Iterambere ryaraje n'ibiki bindi? N'ibiki akabira hari. Nacyo mbuze nago nzajya niyo yabuze. Ababuze ariko matwe mutugenda ntago aba yabuze. Amazi ubu none usigaye ufite amazi. Katurebe n'ibiki bindi? Amabonye mama wawe. Mukecuru. Aya aracyari muto. Fata mikrofoni neza ariko. Mukecuru. Buretse turebe inyuma nyine uje kunzengurutsa unyereke. Ariko iyi nzu bayubatse vuba Fabri. Bayubatse vuba. Cyagiye wamanutse itari yuzura. Batari banayitangira. Hano harimo iki? Hano? Iki ni igikoni. Hano ni higarukira. Iki ni igikoni cyayo. Urabona kera ni igikoto kizamo kunye ni gifotora kurwa. Hararya bari mwaka kurwa kurwa umuntu uragura atabona mu munsi. Nyine iki ngiki ni igikoni gifotora na toilette na douche. Douche. Douche na toilette. Ni kigega cy'amazi. Nabyo birimo hariya. Litiro 300. Ibi byose ubikesha? Nyakubahwa Madamu Jeannette Kagame na Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame. Fabri turebe Jerry. Fabri hari ibintu abantu bavuze ati iyi nzu yavuye kuri wa muvugo. Niki wari wasabye iki? Mu bintu wari wasabye iyi nzu irimo? Yari irimo. Wari wasabye iki niki? Nababwiye ati bamfashe nige kandi banatwubakire nige. Banabubakire. Kuko umuntu unyishyurira ishuri ntacyo aba atamaye. Yego. Icya mbere baragikoze wiga mu kigo cyiza. Hariya bahita St. Matthew's Primary School. St. Matthew's. Umunsi nawe dushobora kuza kujyayo tukaza kukureba mu ishuri. Tukaza kureba ko utajya wirirwa ubeshya abantu I Kigali kandi mu ishuri nta kigenda. Uzaza. Uzaza. Ndaza. Ntabwo nzaza. Uyu munsi ndaza. Kikabanza guhamagara nsabe ubuyobozi audience nze mu kigo. Noneho rero ibintu byose wasabye urabibonye. Ndabibonye. Kandi ngo ibi bintu wabisabye igihe Jeannette Kagame yari aguteruye ngo aramwongoreye. Ni ibintu bitangaje kumva umwana uturuka mu cyaro. Jeannette Kagame amuterura. Amuterura. Aya si amahirwe. N'umugisha. Kujya mu biganza byiza. Ubundi ujya mu biganza by'igihugu. Yari igihugu cyiza kiragufasha. Ko nyine ari igihugu kitumvikana. Urategereza n'amarira akaza. Kandi u Rwanda ni igihugu. Cyumvikana. Ushingiye ku ki? Ushingiye ku ki? Abaturage barafashwa. Abari imfubyi n'agahinda bagifite. Abadahama iwabo ku muhanda zarahavuye. Ubwo se ntabwo wambwira amakuru y'uriya muhungu ngo ni Gasogera. Gasogera ntabwo wambwira amakuru y'ukuntu bimeze. Gasogera ari ku ishuri. Iminsi ishize nawe twaravuganye ameze neza. Uramukumbuye? Natwe tuzatangira ibizamini kwa mbere tuzafunga kwa gatanu gitaha. Bakubwiye ko nuzana wa muntu ujyugu bosi wa sana yakubwiye ko nuzana amanota meza azagira ute? Mbo uwa mbere arambwiye ngo umuyobozi nyine w'ikigo cyacu inzara 600 za memba. Bishop arambwiye ngo inzara 600 za memba. Bishop wa he? Bishop w'Abangirikani. Ngo ni mbona 600 na za memba. None aya manota abantu bari gushaka kwikina ayabona. Kubera iki utayabona? Kubera iki? Ariko ubu nambaye neza ni wowe ufite n'agasuku. Nusuka uniform y'ishuri. Iyo nkweto ariko iraryana noneho. Cyajya byihorera. Ko tuba twahebye se. Raheba. Kuri miliyoni zawe zingahe? Kabya ntawe. Ni nkangahe? Wayiguza angahe? 25 atavana igikoto cya 5. Hari umuntu wambwiye ngo usuhuze. Inde? Chris Easy. Nasize se ko yigeje Babiloni unashaka ko tuvugana. Oya, ngaragukunda cyane none ugaruka yambwiye ko azaza kukwirebera. Hari n'indirimbo aheruka gusohora.
by'indirimbo byo warabiretse wagiye kwiga kubera ko ushaka amanota. Nicyo kintu nagukundiye. Amata 60 ngomba kuyahega. Ari amanota rero Faburi ngambwira ukuntu iyi nzu rero ni nziza. Ujye ukora iki kugira ngo ukomeze uyifate ise neza. Amasuku ni danje. Ugitondo twese abana tuba tugenda ibintu dukora. Mbere yuko tujya ku ishuri. Ubu wakoze iki? Byose. Ubungubu njyewe nakoze icyuma cyanjye kuko mfite rumu yanjye. Ufite rumu yawe? Tugiye kuyigeramo tuyereka abantu. Aya na. Ntago nashashe. Ntago? Ntago nashashe. Faburi wayikoze mu iki rumu yawe nimba utashashe? Rumu yanjye si ikintu nayikojemo. Njyewe ngomba gufungura amarido, ngafungura n'ibirahure kugira ngo ndebe akayaga kamwe gitondo kanze kinjiramo gasigamo fresh. Faburi uti igihugu cyaramfashije kubera ubuyobozi bwiza, ndashimira perezida wa repubulika nkanashimira na madamu we. Ibyo ari byose iyo umuntu agufashije nawe uba ufite intego ku mutima wawe. Ufite izihe ntego? Njyewe nanjye mfite intego zo gufasha nanjye kuko nanjye baramfashije. Nanjye mfite intego zo kuzafasha. Uzahera kuri bande ufasha? Nzahera ko sinzagenda ngo mfashe abakire. Nzagenda njye mu rwomo. Bamwe birirwa itaka ryarabaye ibiryo byabo. Bari uwo banza njye gufasha. Ubu ni wamfasha njyewe? Ntara. Reba nkweto wambaye nzagufasha. Azi Faburize inkweto ntisanzwe? Aha, hiya koko. Ese ari yanjye ni iyawe ihenze ni iyihe? Ni iyawe. None se urabona iyawe ni inuza Air Force. Iyo yanjye ni Jordan kandi Jordan zavuye kuri iti. None ugaruka tuzagura Air Force. Ariko nukora iki? Discipline, amanota meza. Niki kindi? Ujya usenga? Gusenga biraza. Uheruka gusenga ryari? Gusenga ryari? Ariko cyumweru narasenze. Ku cyumweru urasenze? Nijoro ngiye kuryama ndasenga. Wasabaga iki Imana? Njyewe burya nyisaba amanota meza kuko abantu bose niyo bambwira nshaka. Rero niyo nyisaba. Wayisabye amanota meza. Niki kindi ubona nyine gikenewe hirya y'amanota? Niki kindi ushobora ngo uvuge ati ndi hano mu rugo reka nsengere iki kintu? Ubushobozi. Ubushobozi bwo gukora iki? Nyine koko. Igihe ibintu biza bigenda bigabanuka. Yego. Ariko nyamara tukavuga nimba bishize ibya mbere hashobora no kuza ibindi. Like what? Nimba nk'ibyo kurya byari bihari bikamara ukwezi bikamara amazi abiri bigashira. Natwe rero kurya byazajya gushira twabonye bya bisimbura. Habonetse ibindi bibisimbura kandi utinya inzara? Inzara ni mbi. Ni mbi cyane. Inzara ari yakurya se? Yorera. Aho Faburi rero ukuntu byibushye. Ese kwavukiye mu gikoma cya avoka wabimenya? Faburi rero ukuntu byibushye. Uzasabye. Noneho ukuntu uri usigaye ufite amabuno nk'ay'abakobwa noneho. Ese kuri radiyo ngo ni njye mpanze akabiri mu karere ka Nyamasheke? Uwa mbere ni nde? Ngo nuzura wapfuye nuza. Jay Paul. Uniwe ukurikira Jay Paul? Ibyumvise kuri radiyo abantu barenganaho gati abari ibihuhano sha. Nta mustari wino. Ariko Faburi uri n'icyamamare. Ndeba ahantu ariko tuba twuriye imisozi tuje kukureba. Amasaha arindwi se uyu ni amasaha? Mbese ngiye kunyamara nicaye mu ishuri ntaguruka. Ndashaka ko amasomo naza kurangira tuza kujya mu giterane. Nta kibazo turayarangiza saa cyenda n'igice. Ndashaka ko tuza kujyana mu giterane gusenga. Ni mu kirambo? Nta kibazo ko turayarangiza saa cyenda n'igice. Turajya kureba umuhanzi bita Tewo. Tewo na Titus ari amazina aragwira muri Afurika. Tewo na Titus we. Tewo uramuzi se? Najyaga mwumva bamuvuga da. Hariya yaririmbye iyi? Njyewe mu ndirimbo z'Imana. Niyumva izi ndirimbo z'aba Chris, izi ndirimbo zidimbura ariko se ngo haleluya. Oya, ugomba kujya ujya no umenya n'indirimbo z'Imana. Ntiwaga wavuze ko Imana igukunda? Ugomba nyine nawe kujya unanasenga ukanaririmba indirimbo zihimbaza Imana. Ubuse ubaye umuhanzi ntabwo wajya ushobora kuririmba? Nawe ushobora nuko byaranjabutse nyine. Kandi ejo bundi warakoze indirimbo?
Professor Mbata, I love you so much. Mbata nawe azareba iki kiganiro. Uramubwira iki? Ntabwatse nyine. Harya akora hehe? Akora ku Izuba TV. Ariko ngo n'Izuba. Harya Mbata yumurebye ni Izuba TV. Mbata ubu nabameze ati. Mbata. Yariko imbere ya kamera aba ari umwana. Ariko yagera akaba serious. Ariko yaba ari mu nzira. Ukuntu nyine ni umuntu ukomeye. Ariko yagera kuri kamera ukagera ngo. Biriya misatsi ye yose aba yambaye. Ariko iriya karuvati imugerera ku birenge. Niwe uyigira mu rwanda kuyikoreshera. Mbese ntiwamubonye iriya karuvati wigeze ubona yambaye. Noneho yambwiye ko nugaruka i Kigali azagutwara muri studio. Ariko ngo ikibazo aragutinya atinya umunwa wawe. Yabaga abantu batafite n'umunwa wanjye abantu nshaka kuzajya bamamagara kuri televiziyo nuko bazi ko naba kubitirayo abandi bati Fabrice avuga amagambo menshi Fabrice umunwa we Fabrice Fabri ikibabaje ngo ni we mukuru muri aba bana none reba ureba ni we mugufi ni we mukuru amakuru mfite nuko ari we mfura y'umuryango none dore Ubugabo se butumbere ga. Barakuririye, baragucura. Barancuze abaratemasha. Ninde utinya cyane se? Uyu nguyu ayaya, none uyu we. Akarusha. Niko ngo Fabrice muramucura niyo mpamvu ngataba muremure. Wapi? Ngo wapi? Uyu ka kabanga. Ubwo n'urya byinshi. N'urya byinshi. Ah, n'agasane sinjya nkamara. Fabrice reka bagushyire hanze none nk'icyamamare utsebe. Ape. Utangiye kwiyemera Fabrice akora ibiki hano ntacyadakora icyo ashoboye cyose aragikora umushimira iki nk'umuvandimwe ni icyo ubona aba afite umukuraje cyane kwiga akunda kwiga ariko abarusha icyongereza koreda ntabwo twakoraho ntabwo mwakoraho ariko ikiganiro nikirangira arabihakana kandi arabihakana yivuga bite Harya witwa ni? Mugisha Jackson. Harya ni wo kurikira Fabrice? Ariko ngo Fabrice ajya gukubita. Ntabwo yanshobora. Ntahiye koko. Ntabwo yanshobora. Ntahiye koko burya se. Umwana asigaye akura. Umwana ashaka gukura bitamugoye. Ajya ashaka gukubita bikamunanira. Yari yajyaga anyemeraho ngo mwese ajya abafata ngo akabahana mwanze gukora uturimo. Ahubwo ni wowe. Igihugu kidakubita mwacyorora imisega. Igihugu kidakubita. Niwe duhana. Muramuhana? Uheruka kumuhana yakoze iki? Vuga twumve. Vuga nyine. Ntacyo da. Ni iki mwemera barusha mwese? Ni icyongereza. Ariko ngo yakoze n'umuntu. Oya. Nawe. Umuntu ntawe yakoze? Uramupinga wowe? Yego. Ako kantu uko mwabakita ngo ikize. San. Ako kantu rengo kazana ubwenge byuka ngo cyane. Fabrice ntukaje wima abandi bantu. Turi ha twose nutwanyu mwese ntagaru twawe. Na Didos mugomba kubisangira. Sibyo? Ugomba kuba. Nese harya wiga mu kangaya. PCGS. Wayajyanye. Ubu nta Fabrice arabakanga mwese mu cyongereza. Ndavuga rekeje. Nako bizazada. Wese ufite iyi mpano harya wowe. Nayo da na mpano ufite. Nta mpano nimwe? Nta nubwo uzi gukina umupira? Umupira nzi kuwukina da. Aje kuyibanga gusa ntabwo aje kuyikina. Azi kuyibanga gusa? Kuyibangaho ni metero. Nange ntacyo navuga. Akayigurisha. Sinzi da. Ubu ejo kuwa gatandatu umupira baryoshye. Haraye mpfa kuresta. Ese Fabri ari hano mwaje gutura na hariya mwari mutuye ni hafi kugira ngo ugere ku ishuri nanga aha niho hafi ubita ugera mu muhanda hepfo muri kaburimbo ukajya kwiga mwinjira ryari twinjira ubu ngubu menya batangiye ko menya ubu ngubu bari kuva kuri resembo menya ubu ngubu bajya gutangira amasomo tugiye kuguherekeza rero kujya ku ishuri sibyo cyangwa nkure kugenda nze kugusangayo ngutunguye nibyo byiza nze kukugwa gituma kandi ukamenya ko nimugoroba turi buze kujya he mu gitaramo cy'amasengesho kwa Tebona Titus. Mu gitaramo cy'amasengesho. Urajyana ikihe cyifuzo? Ndajyana cyifuzo. Ngo. Ndajyana cyifuzo cyo kuvuga ati. Imana ifashe buri wese. Uwifashije n'utifashije. Yego. Imfubyi yifashe bo n'umuryango. Kandi n'abatabufite nabo. Abashonje bahage. Kuko nimba yasharaga bariya abantu igihumbi bikanasigara yego
ibyasigaye bijye kuri ba bandi babusibye kurya. Fabri, inama iri kuba mu Rwanda ni iyihe? Chogam common health heading. Buretse. Hari kuba iyihe nama? Wayita Chogam. Ni inama ihuza abandi? Inama ihuza abaperezida b'ibihugu. Abaperezida b'ibihugu n'abandi bandi? Mbare n'abandi. Ihuza abaperezida. Ihuriweho n'ibihugu bingahe? Chogam bisobanuye iki mu Cyongereza? Fata mikorofone neza. Chogam means common health. Common? Common health. Oya. Common heading organization of government. Bisobanuye iki ku muntu dukurikiye? Ihuriro. Common ihuriro. Heading common nyine ihuriro ryaba nyine ni ihuriro ry'abayobozi mu nama niko navuga ni ihuriro ry'abayobozi ry'inama ikoresha rurimi ruhe rurimi Icyongereza ngira nk'igihugu kitari u Rwanda cyo hanze uzi cyaba kirimo Canada numvise ubwongereza numvise harimo umuntu uje wabo umuki umuntu uhagarariye umwamikazi Elizabeth nawe yari yaje ubwo uhagarariye umwamikazi ninde sinzi nako namuvuze izina neza ni igikomangoma uhagarariye umwami igikomangoma bari iki igikomangoma igikomangoma so navuga iki ni nk'umugore wo asana yaranani ni umwana w'umwami umwana w'umwami Fabri urakoze cyane rero reka nkuri kujya ku ishuri harya mwinjira ryari twinjira saa moya na mirongo itatu uhagera mu minota ingahe Bitanu. Okay. Bimaze kuba saa moya n'iminota irengaho mike. Ubu ugiye guhita ugenda ujye ku ishuri. Ubundi ndaza kukureba muri break. Ariko byizaza nko mu masasa. Genda savura tsinze. Icyo ngukundiye uri umuntu umugabo. Urugendo rwiza kandi urugendo ruhire.